Bwanjye Maripa Niyonkuru ndetse na Eve iradukunda ugiye kumfasha kuhanga bw'ibyuma mbiza ko amakuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Amakuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri iyi nkuru aho Minisiteri y'Uburezi mu Rwanda yatangaje amanota y'abanyeshuri bakoze ibizamini bya Leta bisoza amashuri abanza n'ibisoza icyiciro rusange aho abakobwa batsinze kigero cyo hejuru kurusha abahungu. Amanota yatangarijwe ku cyicaro cya Minedike giherereye ku Kacyiru kuri wa kabiri tariki ya 12/2023. Amashuri abanza hiyandikishijwe abanyeshuri basaga 283,086 muri aba bakobwa 111,964 mu gihe abahungu hari 191,199. Muri abo rero abakoze ibizamini ni abanyeshuri basaga 201,679. Hatsinze rero 99.09% muri bo rero 50.5% ni abakobwa mu gihe 44% hari abahungu. Mu banyeshuri basoje icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye hiyandikishije abanyeshuri 101,362 barimo abakobwa 77,531 n'abahungu 58,041. Biyandikishije bose abakoze ni 101,531. Abatsinze bakaba bangana na 86.97% muri abakobwa bakaba bangana na 54.28%, mu gihe abahungu bangana na 45.72%. Mu gihe ubuyobozi w'ikigo gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NISA yagaragaje ko masomo batsinze cyane Ikinyarwanda kiza imbere, Minisitiri w'Uburezi Twagirayezu Gasparu yavuze ko muri uyu mwaka mu guhabwa ibigo abanyeshuri bagakwiye gukurikiza ibyo bahawe. Mu banyeshuri bakoze ibizamini batsinze bemerewe kujya mu bigo bibacumbikira n'abagize amanota ari hejuru ko mu cyiciro rusange. Abatsinze bafatiye ku manota 17/13 yakoreweho rero abahungu n'abakobwa. Muri abo rero mu mashuri abanza abatsinze bakaba bafite 26.58% ku bahungu, mu gihe abakobwa bakaba bafatiye kuri 25% ushaka kureba aya manota wasura urubuga rwa interineti rwa NISA akinjira habugenewe agashyira nimero iranga umunyeshuri cyangwa agakoresha ubutumwa bugufi kuri nimero ya telefone akajya ahandika ubutumwa agashyiraho nimero iranga umunyeshuri wakoze ikizamini akohereza kuri 8888 cyangwa se 84. Amakuru yacu akomereze mu karere ka Kirehe. Bamwe mu bazwi nk'abamotari batwara abagenzi kuri moto baravuga ko amafaranga bakwa umusoro wa buri kwezi yakurwaho kuko batazi aho yerekeza. Janvier Kamanza. Aba ni bamwe batwara abagenzi kuri moto mu murenge wa Gatore ho mu karere ka Kirehe mu ntara y'Iburasirazuba, aho bavuga ko babangamiwe n'amafaranga bakwa buri kwezi. Asobanurwa ko ari ayiseta, ibyo basobanura ko batemeranywa neza n'abayishyuza nk'uko babivuga. Aha ngaha batwaka ibihumbi bitatu bya muzike, kandi iyo urebye usanga mu bundi burere ntayo babaka. Tukibaza ayo mafaranga batwaka ntayiki, kuko ari twe twenyine tuyatanga mu gihugu cyose mu karere ka Kirehe. Tugasanga turatanga buri kwezi bakaza ngo nayo pakingi. Iyo tuje bagiye kudusobanurira batubwira ko ngo ari umwihariko w'akarere, ngo ari poroje y'akarere, nyungu ni akarengu kabigena. Twabaza tugasanga mu kindi gihugu hose twenyine tuyatanga 3,000. Ibintu bitatu dutanga batwaka baraguha niyo bagufashe utaratanze cyangwa kubera amezi yose utatanze. Kitubangamiye ni muzike kuyikora buri kwezi ari amafaranga 3,000 dutanga, biratubangamira kuko amafaranga yabuze na rwose bagufashe baraguhana cyane bikabije. Ariko iyo tugeze mu tundi turere twumva ibyo bintu bitaba na rwose turageze. Tubangamiwe na muzike. Muzike ni ikibazo
mu karere ka Kirehe niho hantu hatangwa muzike kandi mutune turere nka Ngoma Kayonza mutune turere tugize igihugu nta muzike batanga twebwe tubaza amafaranga akora iki natwe ntago tubize nimba ringe twishyurira kuko twebwe duparika ngo ariko tugata buri kwezi tutanga amafaranga 3000 wafa tutatanze ugasanga ni ikibazo ugasanga muri rukanka ukabona kuri umuntu kurimo kugenda ubakwepa ntabwo tunize impamvu batayikuraho ntabwo tunize impamvu ikintu kibyihije nyuma ariko kubyenda kose ubuyobozi burabizi ibyo bintu abantu bakamize muzike baba barashyizweho n'akarere ni myinshi ntabwo ari umwaka gusa bakomeza bavuga ko aya mafaranga yagakwiye kuba yakurwaho mu gingo batabona impamvu yo kuyatanga cyangwa kwisobanukirwa so ko badukoroye muzike kuko amafaranga turasora isoro ku nyungu amasiransi yazamutse tugasanga moto nayo ugasanga imwe yatanga imisoro myinshi cyane rero hakwiyongeraho ayo ngayo ugasanga amafaranga ni menshi cyane twasabwa ko umuntu ayidukuriraho turasaba ko bayidukura rero tubangamira n'amafaranga yabuze dore ibintu byarakomeye kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye na Rangira Bruno umuyobozi w'akarere ka Kirehe avuga ko aya mafaranga ari amahoro agenwa n'inama njyanama y'akarere navuga ntabwo ari amafaranga ya muzike nubwo amuzike ariyo iyafata ubundi ni amafaranga agenwa n'itegeko amahoro ya parikingi n'igiciro kigenwa n'inama njyanama gusa muzike yo niyo twakoranye amasezerano kugira ngo ariyo izajya yakusanya ubundi icyo kibazo kuvuga ngo azeho ntabwo yavaho amafaranga ni amahoro agenwa n'itegeko rireba imisoro n'amahoro by'inzego z'ibanze gusa icyo twari abamotari bamwe na bamwe bagiye batubwira kubera ko mu turere dutandukanye hari ubundi agenwa renji bijyamo hari uturere tumwe bari kuri 3 abandi bari kuri 2500 ku kwezi abandi kuri 2000 nibyo twarimo tureba uko kuri iyo ngano kugira ngo tuzafata umwanya na twongere tubiganire n'inama njyanama turebe niba bishobora kugabanyuka cyangwa kwiyongera ariko hasabwe ko no mu nama ejo bundi nari mi murenge wa Gahara abamotari barabimbwiye bemeza ko tugiye kongera tubisuzume tubishyikirize inama njyanama aba bakora umwuga wo gutwara abagenzi muri uyu murenge wa Gatore kuri bo babifata nk'ubudasa bw'aka karere kihariyeho kubishyuza aya mahoro ariko umuyobozi w'akarere we yakomeje avuga ko mu gihe byaba bibaremereye kuyishyura ko bazongera bakicara bikavugururwa Janvier Kamanzi BTN TV mu karere ka Kirehe mu burasirazuba bw'u Rwanda reka amakuru yacu akomereze ku modoka itwara abagenzi mu buryo bwa rusange ya kampani ya Jali ifite Prake AD 275 ra igitondo cyo kuri wa kabiri yabuze feri igahitana ubuzima bw'umuntu wari utwaye igare Ndahiro Valens Papi iyi modoka yari itwaye abagenzi bwoko bwa Yutongo ikora kampani ya Jali Transport yavaga mu mujyi downtown itwaye abagenzi ngo nibwo shoferi yaje kugira ikibazo cy'imyuka ibura feri iza muri uyu muhanda iza gutakaza uyu muhanda niko gutuma umukono wayo yinjira mu muhanda w'iziva Gikondo ari nawe yahubiranye n'uyu munyegare iramugonga ahita ava kuri isi ya Rurema bamwe mu baturage bari bari muri iyi bisi bavuga ko uyu mushoferi nubwo ahitanye ubuzima bw'uyu munyonzi ariko ngo ntako atari yagize ngabe yabasha kurokora ubuzima bw'abatari bake nanjye manutse hararuguru nsanga umuntu aryamye mu muhanda byarangiye turukaga hariya ageze hariya nyina ku bituri ya munyonzi feri zihita zinyine zigabanuka wowe ntabwo ari feri zigabanyutse ahubwo ni umuvuduko ugabanyutse yewe ubwo ni umuvuduko ugabanutse ikigaragara cyo mbonye uriya muntu aho hantu yari aryamye mbonye yitabye imana nyine kuko nta guhumeka ndi kubona afite kabisa ariko rero reka nkubwire abashoferi bo muri uyu muhanda sinzi ukuntu batwara nanjye nari ndi ku igare ubwo ngubwo umushoferi utwaye pikapu yaratugongeye hariya none yatugongeye hariya mpita mubyaka ariko ubundi uri mu biki
mutangira ukoko gurica ngize ukoko gurica aragabanya umuvuduko ariko ari yadusatiriye yaratugonze pe yaratwuriye yaratwaye pick up noneho icyambiye ko yarage no kutugonga yishimye mu mutwe noneho ngeze iruhande ndamureba gutyo nabati ariko wowe wishima mu mutwe kubera iki wowe ushaka kugonga abantu kushima no mu mutwe aratambuka aragenda ubwo n'abashoferi nabo hari ukuntu bakora babakirukanka cyane ntabwo mvuga abashoferi gusa n'abamotari hari ukuntu ugera mu muhanda uri kwambukiramo umurongo w'umweru ukamugira atari kubundi kuri kuza uwirukanka ntabwo ndeba ubwo rero bashatse bazajya bagabanya umuvuduko kubera ko impanuka zizaba nyinshi ziziyongera kabisa bashatse bagabanya umuvuduko polisi ibikoreye iki polisi izarebe umwanzuro bafatira kuko ntabwo bashaka kugabanya umuvuduko ni imana ihabaye kubera ko iriya modoka imanutse ruguru iriya yari yabuze feri yacomotse urumva ni imana ihabaye nawe twashyizemo ubwenge ubwo agerageza gufata uriya munyonzi ariko nta ruhare yari yabigizemo n'ibyago byo mu muhanda byari bibaye ariko nta ruhare yabigizemo n'ibyago byo mu muhanda bisanzwe uriya mushoferi ahubwo ni umuntu wagendanye n'imana ni umuntu wazindukanye n'imana kubera yuko iyo ataza gukoresha ubwenge bwinshi aba ahitanye abantu benshi yashakishije uburyo ki bwose arwana n'imodokari ayishyira ku ruhande yaza rero kwiha gukomeza mu muhanda abahitanye abantu benshi yari kwica abantu benshi rero ni imana ihabaye yari kugabanya cyangwa agahagarara uriya munyonzi cyangwa se akasa n'uhunga ariko kubera yuko abagenzi b'amaguru abanyonzi batabasha kubibona n'umunsi we wari wageze kamemu niyo mpamvu bigenze kuriya ku ruhande rw'uyu mushoferi nawe ashimangira ko ntako atagize nyuma y'uko iyi modoka igize ikibazo cy'imyuka feri ikaza kubura ngo uyu munyonzi nawe aho kugira ngo ahagarare abonye ibirimo kuba ngo agahita yishora mu mapine y'imodoka yahise imugonga akahatakariza ubuzima ndetse n'ipine ry'imodoka rikahasandarira yitwa Eric Giraneza Munyaneza nari mvuye mu mujyi mano ngeze hari amugira ikibazo cya ntuza cy'imyuka niko kumanuka gutya ndiye ko ari cya kimuka nuko manuka gutya rero irana nani kuri ya muntu mugonze nako cya motari ngira ngo ndiye ko naramira bose ku buryo imodoka mbona ihagarara umunyonzi ahita atangura ngo asimbukiramo simbukiye urambura uko mbigenza ndamugonga nta yandi mahitamo nari mfite ubwo twakubukaga aha haragitegerejwe imodoka kabuhariwe mu gutwara imirambo kugira ngo ibe yabasha kujyana nyakwigendera mu buruhukiro bw'ibitaro ubundi polisi yo yari igikomeje ibikorwa by'iperereza impanuka nk'izi zikomeje kuba mu bice bitandukanye ndetse zigahitana n'ubuzima bw'abaturage mu gihe polisi yo isaba kwirinda gutwara ibinyabiziga batabanje kugenzura ubuziranenge bwayo ndetse no gusaba abashoferi ndetse n'abatwara ibindi binyabiziga kubahiriza amategeko y'umuhanda nka kimwe mu byagabanya izi mpanuka nyakwigendera uteka mugengo wa byose atuze roye aheza mu ijuru BTM TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi nshimira mwese mwemukurikiye amakuru ya BTN TV nshimira cyane Yves Iradukunda wari kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho njyewe ndi Marie Paul Niyonkuru.